Gatabazi baramubuze. Ntabwo mperuka kumubona. Ubundi se usanzwe uzatuye? Cyangwa aho korera? Cyangwa aho yirwa? Kuri za Twitter. Ubwo aho muzi location y'uyu muzi ni Twitter. Eh, niyo muzi. None se Anje Kagame wa mwinshingano yaratwitinze. Urayobora kaiso? Reka mbaye ibintu bitanu. Aya bintu bitanu biranga meya mwiza ushimwa n'abamutumye n'abamutoye. Kuko ngiye wenda ntazahagira mwebwe muzagirayo namwe mutazamarayo amezi atatu uko ubwiza bw'umukobwa umugeza ibwami ariko uburyo yitandukanya n'abakono agatsimbataza ubumwe bw'abanyarwanda nibyo bimara igihe amarayo murakoze icyambere Uganda nta nkunga ikeneye nta namadeni y'abatinganyi ikeneye nimba umuco wabo udakorana n'ubutinganyi iki cyumvikane ni nkuko natwe tudakorana umuco wacu ntukorana n'umuntu upfobyaje no se yakore batutsi 94 France irabizi nta nkunga nta deni dukeneye ku muntu ushaka kubyuriraho ngo apfobyeje no sayi kimwe na Uganda na Uganda rero kubutinganye barakubita bakavuna Hello people, nizere ko mumeze neza, nizere ko mumeze fresh, aho mama dukurikirana muri mu bice bitandukanye, Patrick the Entertainer niko nitwa yitwa Apostle Mutabazi cyangwa se Apostle Mutabazi, umeze neza na mahoro? Yeah, fresh, fresh, fresh. Biracamo ibintu ni swagalifics. Yeah, ibintu ni fresh. Agashati noneho wakanigirije. Oya abanze uvuge ko nanagakwiye ikora kujya mubwira abanyarwanda. Ah ni shyamba siryera byanyu byo gushaka kurya abana no kunywa amacupa mutabari umubare wayo umuntu witwa Gatabazi ari hehe tuvugana cha wano batahaza wandeke aho ngaho ko ndi kwimukira ku muyombo nkajya kwimuka gatoya nundi wite wimuka aho ndeke aho ko kaba viewers bawe batajya bankandira kanyenyeri kigendera twaje tubanya kure uburyarya wafashije ugatabazi meze bite ari hehe wana ko bataza hari ikibisubizo cyo narabandika mu rwaraye igisubizo cy'icyo kibazo kirasubiza ngo bimaze mu mazimisi ngahe mwaramubuze mu misi ngahe wowe ukimbaje bari nawe nyibaza gatabaza baramubuze ntago meruka kumubona ubundi se usanzwe uzatuye cyangwa aho korera cyangwa aho yirwa kuri za Twitter ubwo aho muzi location y'uyu muzi ni Twitter eh niyo muzi none se Anje Kagame wa mwinshingano yaratwitinze ubwo ngubwo telefone nimo twitaye barayibye none zidusubiza bazibwe telefone ubwo ari kuri posta yagiye kuyihiga naga tushoze bwa gurindi bwa mari minisitiri na telefone aho yewe mfuze cyo ntekereza musesenguzi bwanjye aho yabari ko nsanzu tazi mu rugo rwe ngubwe kwa mubuzeyo nsanzu tazi aha korera ngubwe vuye kwa muze uvuga ko aho muzi ni kuri Twitter none ubwo Anje Kagame bamwaye inshingano ntatanye congratulation ubwo twitaye barayibye cyabara ihakinze barayitwara bishimye cyangwa barishimye tuya nta mpamvu y'amakuru menshi ikibazo cyawe warubaje ngari hehe kirasubizwa ngo umbaze nkubaze ubundi sari ariko kuko ibintu by'abakono bigenda biboneka n'andi makuru yimbitse none agera mu turere twose no muri yanama zose ushobora gusanga ari ahantu agomba gutangira amakuru yizewe muri libo uya ndivugana ngo bagutangira makuru shano ko yice iwe mu cyumba ariko akaba ari biza gutanga makuru eh ati nibagiwe eh ati no mu mwandike mu mushyire kuri Europe eh atari kwari na gitifu murenge ati nawe ni mu musibe nubwo ari renga yobora bagitifu atajye bajya kuri Europe nawe mu mushyireho ariko bakono bazanyiye challenge muri iyi minsi wana kwibintu bisa nabi yindutsemo kono kwavuza ibintu byinshi wavuga ibintu by'amatiku byari kuzana n'ibyo bakono rekaje kwimuka nzagaruka ugumbaze kubyo bakono Okay. Fesana gatwise. Gusa turimo tugerageza kurandura mu majyaruguru udutsiko twose twasenya gumwe bw'abanyarwanda. Turashaka abantu bibonamo ubunyarwanda kurenza ko bibonamo Musanze cyangwa makuru mbanyafite. Musanze ifite amakuru yuko bafashe umuco wo kutagurira umuntu. Tari umunya Musanze. Reka. Kandi mbere barabaguriraga. None se kuki mu gihe gasto ari cyanzarwe? Wife ko ari kuyagwiza ari menshi. Dutekereze kazaya abanyamusanze baje kumugurira gusa ku kabuki nuko utazi naba nkujyaye mu bintu wowe utazi by'umuntu bita ngo nimba ari gatebuke ukunda kwambara umupira wanditseho ngo bucece revolution bucece revolution eh none none kigarashye hanze kaba kari kubanaga ngo gatoke kaba kari kuvuga ngo nyine ngo nimubona ikintu cyose muzi ko amafaranga muri iyo company ishobora kuba amafaranga arayo umuntu ukomeye muri RPF nimuyigurira
Uno nkibaza ko se RPF abanyarwanda bose barimo. Ko hari sinzi nimba hari n'umucuruzi ukomeye utayirimo ubwo uzasigara nta bantu gurira. Hari je umuntu avuga ibintu bitari pratique. Abacuruzi bafatika batarimo ni bangahe? Bari muri PSD se cyapere. Ngeze nabandi umucuruzi ufatika nkajyayo naba naravangiwe se. Use wava ku gituka ajya ku muntu wava ku muntu kajya ku gituka wava ku gituka ajya ku muntu none kibaza we nyine ari aho hanze ngo nyine ngo naba diaspora ni mukohereza amafaranga he mu Rwanda ngo buriya butegetse mu busonjeje kibaza amafaranga diaspora yohereza kiba abayohereje muri umuntu nawe cyangwa se hari umuntu uvuga ibintu nyine ukabona yuko arashaka no gusenya imiryango umuntu yafashaga umuntu mwene wabo ntago yayoherezaga mu gaciro fund ntago ariko kukinzanye iyo concept ye ngo ni uburyo nyine bwo gusonjesha nyine icyo bitagatsiko rayo none nkavuga ngo ese n'abanyaruhengere bize iyo style yo kuvuga ngo amafaranga byanga bikunda je ku munyaruhengere ese namara kujya ku munyaruhengere wo munyaruhengere azayabajyanire he bamutumye he azaje nyuma yo kuyakusanya ko bimeze ngo kuyakusanya azaje he nyuma sabyo bintu byose rero ni ibintu byo kwitondera ariho bazina bamuhaya akazi burya umuntu abari umuyobozi mwiza ko nge Maurice mugabo wa gahunde muzi amamagara ambwira ati ministre yabuze umwanya wo kwakira kandi ari bari wa mwandike kandi yabonye ibintu birimo bifatika ni ubumwe yari director wa yari executive director wa research and policy development arampamagara ambwiye ngo yitwa Maurice ndabwana uri bazina ntago ibyo zina nzaryibagirwa kuri fata tumara na inama nk'amasatu tane ariko mbibonamo ko ari umuyobozi uhamye kandi kuba yarashinzwe ibintu bya research kuva muri career hasi akagira aba director wa research na police muri minu bumwe urumva yuko ikibazo dufite mu majyaruguru cyo kurandura udutsiko tugatsimbataza umwe bw'abanyarwanda byanga bikunda kizagira gute kizakemuka abanyarwanda ikintu mbibutsa nuko ubu ngubu mu Rwanda ruturere tutandatu tudafite bameya abantu rero muvuga ngo amafaranga yarabuze ngo akazi karabuze rwose nimuzabwe ko ntabarangiye none se baraplayinga kwameya kwameya se mwigaragaze sha ase wa mugane wa urayo none se ku president bwo president yabwiye abantu muri congress akabwira ni kuvuga ngo president yabwiye abantu muri congress ati abashaka kuzansimbura mutanyere mwigaragaze no kuranda muza mahanga ubwo ni kuri president ku bumeya rero naho bigaragaza urayobora kaiso reka mbaye ibintu bitanu ibintu bitanu biranga meya mwiza ushimwa n'abamutumye n'abamutoye kuko njyewe wenda ntazahagira mwebwe muzagirayo namwe mutazamarayo amezi atatu uko ubwiza bw'umukobwa umugeza ibwami ariko uburyo yitandukanya n'abakono agatsimbataza ubumwe bw'abanyarwanda nibyo bimara igihe amarayo murakoze icyambere meya mwiza n'ukunda agakundisha abaturage ubuyobozi ukunda gakundisha abaturage ubuyobozi akabatamika u Rwanda twifuza ukagira abaturage bazi vision y'u Rwanda naho rwerekera kandi ikaba igena ntekerezo ryabo icya kabiri ni meya ushyira umuturage ku isonga maze akamukunda urukundo ngiro gukunda umuturage nuko ikibazo cye kikuraza udasinziriye wa wundi wavuze ngo ngiye bagukubise ngamaso yange arira harya n'isinzi ikintu bavuze yitokowe ngo ngamaso yange ndabyiringira ibintu nk'ibyo ngibyo ubundi umuyobozi mwiza iyo umuturage atokowe amaso ni y'umuyobozi niyo abyiringirwa niyo atukura ntarabona rero umuyobozi amaso yatukuye kubera ko umuturage ari kumusonga ntago bizoroha cyangwa se umuntu ntago nakemera ko bamuvetinga ndamutse ndi muvetinga namukura mizina icya gatatu kutanyereza umumeye utanyereza kandi ntanarye ruswa habe n'urumiya agakorera mu mucyo uwo ni ukenewe muri turi turere dutandatu ubwo n'igicumbi Burera Musanze Gakenke Rubavu na Rutsiro ndatekereza yuko turere dutandatu ntuvuze Gicumbi kabiri Burera gatatu Musanze kane Gakenke gatanu Rubavu gatandatu Rutsiro yes icya kane meya ushishoza kandi cyase umuntu ushishoza kandi akagisha inama inararibonye n'abamukuriye n'abamutumye bose akabagisha inama reka nanongereho ngo n'abamutoye nabo akabatega amatwi
uwo ngo niwe meya dukeneye muri bare batandatu icya gatano agomba kuba yujuje ni meya cyase umuntu ukorana neza n'inzego maze abo basangiye inshingano ntibahuzagurike ahubwo bagahuza bagasenyera umugozi umwe ibyo ni ibintu bitanu umuntu wese ubyumvisha akabyandika ku gapapuro azakajyanira abavetinga avuga ati ni mutabazi wabitubwiye turabyandika none twari tuje ariko shaba gukurura matwe wowe uzabyuzuze oya uzabyuzuze harabitwa abaranga n'abarambagiza uzabyuzuze ubundi wigaragaza imbere y'umuranga umuranga akutungiraga atungiraga toki umurambagiza ubundi byigwe nko mu myaka 5 bizatanga umusaruro twisoreze Kwa kwa gani lejeshi chana mwana kutoto kwele seto wangu fatira na mwijango nunganya wakatubana mchia mwina rimge aliku udusoza Uganda na mwenye vya kumeye bangi isi ya wagarachi ingunga nyuma yaho itiye kurigu mutinganyi rikomeje kumahaji Ahubwo se dusoze babwira bakankandira kanyenyeri ubu ari ibibazo bya Uganda ko natwe u Rwanda dufite byinshi no kunkandira kanyenyeri icyakaraje ishinga abanyarwanda n'iki komeza ikibazo cyawe yego rega abanyarwanda kera baratebyaga bakanaganira cyane ariko no kuri kugashira mu kiganiro yego nyine baga kandi eh Uganda Museveni yavuze ko n'ubundi ngwizo nkunga zabo n'ubundi azarakina ariko nacyo bizangiza ku bukungu bwa Uganda Uganda nta nkunga ikeneye nta namadeni y'abatinganyi ikeneye nimba umuco wabo udakorana n'ubutinganyi iki cyumvikane ni nkuko natwe tudakorana umuco wacu ntukorana n'umuntu upfobya genocide yakorewe batutsi 94 France irabizi nta nkunga nta deni dukeneye ku muntu ushaka kubyuriraho ngo apfobye genocide kimwe na Uganda na Uganda rero kubutinganyi barakubita bakavuna nago bikora buri gihugu rero niko bigomba ku kabisa so mu byukuri bazajya muri bank ya BRICS bazajya gufata amafaranga muri Arabia Saudite hari ibifaranga byabuze naho bijya no muri Qatar ubu rero nta isa yigeze nta muntu gusuzugura ku mafaranga guha kuko Qatar irakumenera Arabia Saudite irakumenera cyane nko kuvuga iki nubundi bari abayaguhaga barafite icyo bagukuraho uragikupa rero ugiha abo bandi ukorane n'ubushinwa ukorane na Irani wabonye ko Museveni yakiriye umuyobozi wa Irani ajya no muri Russia Museveni amaze kuvugana na Russia na Korea y'Amajyepfo y'Amajyaruguru kugira ngo bakore igisasu cya kirimbuzi cya megawate 15 nimba ari megawate nimba ari igihugu bivuze iki nimba Museveni ari muri projet yo gukora nuclear oya niyo yaba ari megawate ariko yayitera nka Kongo bikajeje nkuko uvuga iki Museveni uri ufite vision ya nuclear naje afite cyo kugira ngo yikundishwe ku muzungu kandi buriya anabikora kuri yavuga ati nubundi ncunze nabi mwanditura nti mukinshaka rero ibyiza iyo umuntu akwanga nawe ukabimenya ukabimenya uramubabaza cyane cyane gatwisoreza nimero yawe wabwiye sako se niba babaye nimero ni 0788935013 umuntu wese ibaruyeho umuntu wese unkunda byuzuye nakanda kanyenyeri kanda kanyenyeri kandi hahere kuri uyu ngo ashyire note y'ijana ariko ikibazo cyane rero uburyo daimoni zadutwaye umuntu ukunda mukandira kanyenyeri ushyira ijana ryonyine niyumva atari ari gaye yiyahure kuko nta n'uburyo yakubona ngo gukubita umunyu wowe hera kuri wowe kandi ushyire ijana ry'amanyarwanda rebe iyo nkoze ikigano cy'abantu ibihumbi ijana ariko tubwizanye ukuri iyo nkoze ikigano cy'abantu ibihumbi ijana kivuga ku bakono ntacyo bitwaye nawe ni content iyo dukoze ikiganiro cy'abantu ibihumbi ijana urumva kivuga ku bakono bose bankandiye akanyenye bagashyira ijana n'icyo bisobanuye ibihumbi ijana gukuba igihumbi ni miliyoni ijana gukuba ijana ni miliyoni icumi bivuze ngo icyo kiganiro cyarangira nkakuramo icumi nakora ikindi kiganiro cy'ibihumbi mirongo itanu mu by'ukuri hari n'igihe twe dushaka ibintu bya danje kandi hari igihe umuntu afiteho ijana mirongo irindwi n'ubundi ntabwo yagukiza amande kandi ku kanyenyeri ufite iry'irindwi ariko njyewe n'umuyohereza muri igihumbi ndahita mpembuka uko ni kukuri wakoze cyane kutuganiriza abantu wakoze cyane kubana natwe yap Thank you so much. I got the swing. We're going to get you in time.